uje ubona ukuntu igiciro cy'ibikomoka kuri peterori gihindutse niyo bya bifaranga rimwe ryiyongereyeho cyangwa se rigabanutseho n'ibiciro by'ibintu byose ku isoko bihinduka. Iyi giciro cy'ibirayi n'umuceri cyazamutseho igiceri cya 20 hari n'abantu bashobora kutabimenya ariko peterori n'ibiyikomoka iyo bihindutseho gato mu giciro ahantu hose hatangwa amatangazo ndetse bakanavuga icyabiteye. Ndabaramukije, nitwa Ismael Mwanafunzi. Hashize imyaka irenga 200 peterori ivumbuwe ndetse itangira gucuruzwa mu isi. Kuva icyo gihe ubuzima bwacu bwaroroshye ugereranije n'uko byari bimeze mbere. Uyu munsi litiri imwe ya peterori ikora akazi kagakozwe n'abagabo 5 umunsi wose bataruhuka. Uzabibona n'ujya guhingisha isuku kiriza umunsi undi agahingisha imashini mu minota 30 uzabona itandukaniro. Ibintu bifite aho bihuriye na plastike, ni ukuvuga plastike ubwayo ndetse n'amasashe menshi aba mu isi bikorwa mu byitwa nafta. Nafta ni kimwe mu bikomoka kuri peterori, ni nka essence cyangwa se kerosene. Aka kanya aho uherereye hose hindukira urebe mu cyerekezo cyose ushaka hafi yawe, amaso yawe arahita agwa ku kintu gifite aho gihuriye na peterori. Niba atari plastike yakozwe muri peterori, ni ikindi kintu cyageze aho ngaho kiri kubera peterori. Tumaze imyaka 200 tubayeho mu buzima bworohejwe n'igicanwa gisukika kiba mu nda y'isi, ariko isi yo ntabwo yakoresheje imyaka 200 mu kugikora, byayisabye imyaka ibarirwa mu mamiliyoni. Uyu munsi peterori niyo soko y'ingufu ikoreshwa kurusha izindi zose zo mu isi, by'umwihariko mu bwikorezi no mu nganda zikora ibyitwa petrochimi, ni ukuvuga izikora ibintu byose biva muri peterori, amasashe, amaplastike, imwe mu miti, goudron cyangwa se bitume bakoresha bakora kaburimbo n'ibindi. Muri uyu mwaka w'2017 mu isi dukoresha utugunguru 97.4 n'ibice 4 twa peterori buri munsi. Ni ukuvuga ko buri segonda mu isi haba hakoreshejwe amaritiri 197 ya peterori. Iyi ni imibare y'ikinyamakuru cyitwa Planetoscope. Bitewe n'uyu muvuduko dutwikaho uyu mutungo, nta kuntu utashira mu butaka. Buri segonda dutwika akazi isi yakoze mu mamiliyoni y'imyaka, kandi ikibazo ni uko twamaze gufata ubuzima bwacu tukabushingira kuri uwo mutungo. Uyu munsi peterori irimo irashira munsi y'ubutaka. Turimo gukenera peterori nyinshi kurusha ikindi gihe cyose twayikeneye. Ubuzima turimo guhitamo kubaho burakomeza kurushaho kuba ubw'inzozi. Kuva wabaho nta buzima bwiza wigeze ubamo utifashishije peterori n'ibiyikomokaho. Niba uyu munsi henshi mu isi imihanda irimo kwagurwa, nuko abantu barimo kugura ibinyabiziga ari benshi. Ubwinshi bwa peterori bwanatumye hari imijyi yubakwa mu butayu, aho buri cyose cyahashyizwe hifashishijwe peterori. Kuyibamo nabyo hagakoreshwa peterori. Igiteye impungenge ni uko tutaratangira gutekereza uko tuzabigenza peterori nimara gushira, kandi ntabwo ari kera cyane. Muri iyi minota 30 tugiye kuvuga ku buryo peterori yavutse, uburyo twubatse isi mu isura yacu dukoresheje peterori, n'uburyo uyu munsi iyo peterori irimo gushira munsi y'ubutaka. Za leta z'ibihugu ziteguye kuzahangana no kubaho nta peterori. Abatuye isi bafite andi mahitamo mu gihe ibihugu bicukura bikanacuruza peterori bizatwoherereza ubutumwa ngo nta kirombe cyacu na kimwe kikirimo peterori. Iki kiganiro cyitwa Waruziko, ugikurikira kuri Radio Rwanda buri ku cyumweru. Ikaze. Indege nyinshi zambukiranye ibihugu mu isi, buri mwe muri zo itwika nibura toni 80 za kerosene buri munsi. Mu isi yose indege iragwa cyangwa se ikaguruka buri segonda rimwe. Indege imwe ipima toni 200, iyo yuzuye kerosene ipima toni 450, ni ukuvuga ko iba yanyoye toni 250. Iyo itabonetse ubwo iyo ndege ntabwo iguruka. Ibi biroroshye, ariko noneho iyo peterori idahari mu bihugu biteye imbere, ntabwo bahinga kuko badahingisha isuka. Bivuze ko kuba peterori n'ibiyikomokaho bishobora gushira bitaduteye ubwoba bwo gutakaza ibikorwa by'ikoranabuhanga gusa, ahubwo tunafite ubwoba bwo gutakaza ibikorwa by'iterambere byinshi twamaze kugeraho. Abahanga mu birebana na peterori mu 2012 bavuze ko twamaze gukoresha 1/2 cya peterori yose twari dufite mu isi mu myaka 150 ishize. Ikinyamakuru cyitwa Avenir sans Petrole kivuga ko uyu munsi peterori dusigaranye munsi y'ubutaka ari gigabaril 1000. Gigabaril ni utugunguru miliyari 1000. Buri mwaka dukoresha utugunguru miliyari 35 twa peterori. Ushobora gufata umubare w'utugunguru bivugwa ko dusigaye ukagabanya n'izi miliyari 35 ukabona imyaka dusigaranye yo gukoresha peterori. Ariko nta muntu uzi neza niba iyo bavuga ko isigaye ariyo koko isigaye, kuko buri munsi bavumbura ibindi birombe bishya. Ikidashidikanywaho ni uko peterori hari ikizashira mu butaka.
peterori isa n'impano isi yatwihereye, ariko tuyikoresheje mu gihe gito cyane, imyaka 200 yonyine mu gihe isi yayikoze mu mamiliyoni y'imyaka. Hari abahanga bavuga ko ibikorwa bya mbere byo kwirema kwa peterori byabaye mu gihe cy'imyaka 150 million. Dore uko byagenze bitangira. Iyi ni inkuru ya Michael Crichton, n'umwanditsi w'ibitabo n'amafilme. Niwe wanditse igitabo cyitwa Jurassic Park mu 1990. Turi muri parke ya Jurassic. Ni mu myaka 150 million uhereye mu 2017 usubira inyuma. Muri iki gihe inyamaswa za dinosaur zari zikiba ku isi arizo ziyitegeka. Iki gihe ibirunga mu isi byarukaga kenshi bikohereza mu kirere gaz carbonique itagira ingano. Iyi migabane dutuye yari itarabaho. Uburasirazuba bwo hagati, ni ukuvuga za Siria, Iran na za Iraq, zose aho ziri uyu munsi, icyo gihe hari inyanja. Inyanja yuzuyemo ibikururanda, amafi, ariko by'umwihariko udukoko two mu mazi duto tutagaragara tuzwi nka plankton. Ibimera byinshi byo mu mazi byakururaga urumuri rw'izuba bigakuramo ya gaz carbonique yagiye mu kirere bigatungwa n'ibyitwa photosynthese, uburyo ibimera bikurura gaz carbonique bikayigabanyisha urumuri, ariko byo bikohereza mu kirere umwuka mwiza wa oxygene. Aha niho hatangiye ibikorwa bya mbere byo kwirema kwa peterori biturutse ku gusimburana kw'ibihe n'ibikorwa by'isi. Muri iki gihe ibimera byo mu nyanja bya plankton byariyongereye cyane, amazi arashyuha cyane, oxygene ibanye, bituma ibimera byose byo mu nyanja bibura umwuka, byose birapfa. Nyuma yo gupfa inyamaswa, ibimera, ibinyabuzima bitagaragara byari byuzuyemo carbone n'ubushyuhe bw'izuba byari byarakuruye, byamanutse hasi ku ndiba y'inyanja bitangira kubora no gucikagurika, decomposition. Ibikorwa by'imitingito y'isi n'ukundi kwinyeganyeza kwayo byaje kuvangavanga urwo ruvangitirane rw'inyamaswa n'ibimera byapfuye byari byipakiye ku bihumbi bya metero z'ubujyakuzimu mu nyanja. Ifurukaremano y'isi cyangwa se bya bikoma by'umuriro birukwa n'ibirunga bitwika urwo ruvange ku bushyuhe burenze degre Celsius 100. Nyuma y'amamiliyoni y'imyaka ibi bihinduka peterori, hanyuma kera kabaye mu myaka 200 ishize tumenye ubwenge bwo kwicukura no kuyubakiraho ubuzima bwacu bugezweho. En Mésopotamie il y a 4000 ans. Mu myaka 2000 ishize muri Mésopotamie ariyo Irak y'ubu habaga peterori yabaga mu bishanga imeze nk'isayo mu bidendezi, yifashishwaga hanini mu guho mu bwato ngo butavu. Nyuma y'imyaka ibarirwa mu bihumbi inganda ziziye ahagana mu kinyejana cya 19, abantu bahise basimbuza amavuta ya barene bakoreshaga mu kunyereza ibyuma no gucana bayasimbuza peterori. Source d'énergie, on l'a remplacé par du pétrole. Birumvikana uburyo peterori yatabaye amafi manini ya barene yitwaga akurikiranywemo amavuta yacanwaga icyo gihe. Uyu bivugaga yitwa Yves Cochet, yahoze ari minisitiri w'ibidukikije w'Ubufaransa. Ni umwe mu ba mbere batangiye kubwira abatuye isi ko peterori irimo gukama munsi y'isi. Muri make ukurikije ibyo yavugaga, peterori ya mbere yabonetse mu burasirazuba bwo hagati mu bihugu bya Iraq, Siria, Iran, Arabia Saudite, ibihugu birimo ibyinshi uyu munsi byashegeshwe n'intambara. Peterori n'ibiyikomokaho nubitekerezaho cyane biraza kugutangaza, kubera ko umuntu yarenze imbibi ze yubaka isi mu isura ye uko abishaka. Mu kinyejana kimwe isi twayihinduye mu buryo butari bwarigeze kubaho. Uyu munsi hari imijyi irabagirana mu isi, imihanda igeretse hejuru y'indi yubatse ibinyampande mu buryo bubereye ijisho, byose peterori bifitemo ukuboko. Iyo peterori itaza kubaho, ntabwo byari koroha kugira ubuhinzi buteye imbere nk'ubwo dufite uyu munsi. Mu mirima imashini yamaze gusimbura abantu mu bihugu byinshi biteye imbere. Niyo mpamvu umuhinzi umwe w'Umufaransa ukoresha imashini ye yeza umusaruro ku by'inshuro 2000, umuhinzi weza kurusha abandi bose muri Mali. Kubera peterori twuhira imyaka, kubera peterori dukora ifumbire mvaruganda n'imiti yica udukoko mu mirima. Kuva peterori yavumburwa, abatuye isi bavuye ku kuba miliyari imwe, ubu turi miliyari 7 zirenga. Peterori iri ahantu hose muri ubu buzima tubamo. Kugira ngo bakore imodoka imwe bisaba litiro 800 za peterori. Kugira ngo igende byo twese tuzi ibyo babanza gusukamo, byiyongera ku kuba mbere yo kuyigendesha tubanza kubaka imihanda yayo tugakoresha bitume cyangwa se goudron nayo ikorwa muri peterori. Peterori ni nayo yatumye hubakwa amazu dutuyemo n'imijyi yubatsemo. Hamwe nayo twabonye umunezero ugezweho. Litiro 16 zayo nizo zifashishwa kugira ngo bakore telefoni imwe igendanwa. Hakenerwa litiro 300 za peterori kugira ngo hakorwe televiziyo nini nk'iyo ngiyo utunzi wawe ya ecran plat.
kugira ngo bakore mudasobwa imwe nuko baba batwitse litiro 600 za peterori. Kubera ko uyu munsi haje amamodoka twubatse imijyi ahantu hariho hose, kuko abantu bafite ubushobozi bwo kunyerera ku mihanda bicaye batuje. Leta Zunze Ubumwe za Amerika z'uyu munsi zabyawe n'imbaraga za peterori. Imodoka isa naho ari ikirango cy'iterambere n'ubwigenge kuri twe. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika babarura imodoka enye ku baturage batanu n'abantu babariyemo. Mu isi buri wese ashatse uko yabona imodoka nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kwava ku mamodoka arenga miliyari dufite uyu munsi ahubwo zikaba miliyari 6. Hari abantu bisa naho bamaze kugera kuri izi nzozi, ariko uyu munsi ubuzima babayemo ntabwo ari bwiza cyane. Niba uyu munsi bigusaba igihe kinini kugera mu duce tumwe tw'umujyi wa Kigali kandi ufite imodoka, ibyo bikaba kubera ko mu mihanda haba hari imodoka nyinshi. Ibyiza ni ukumenya ko mu 2012 mu murwa mukuru w'Ubushinwa Pekin honyine buri munsi bandikaga imodoka 1500 nshyashya. Buri munsi hasohokaga plaque nshyashya 1500. Birasa naho amamodoka yasimbuye amagare muri uyu murwa mukuru uyu munsi uri hafi guhera umwuka kubera kwandura kw'ikirere cyabo. Mu myaka 20 yonyine Pekin yari nka paradizo y'igare, ikimenyetso cy'Ubushinwa bwa gikomunisti. Uyu munsi isura ya Pekin ntabwo ari ngombwa kwirebesha amaso gusa, ahubwo ushobora no kuyumvisha amatwi yawe. Umva Pekin uyu munsi. Umurwa mukuru w'Ubushinwa wabaye nk'ubwami bw'ibinyabiziga. Hari amamodoka arenga 5,000,000 mu murwa mukuru honyine. Hagati mu mujyi harimo za autoroute, umuhanda ufite imikono ibarirwa mu 8. Inzozi z'iterambere zirimo zirahindura icyerekezo, iterambere rikavamo imvune. Mu Bushinwa buri munota mu muhanda haba hakandagiyemo imodoka nshya y'umuntu utarahoranye imodoka. Umubyigano w'amamodoka boom automobile. Iterambere ry'ubukungu mu Bushinwa ryazamuye ubushobozi bwa buri wese, ubushobozi bwo kugura. Kugura imodoka bisigaye ari ibintu byangombwa cyane mu buzima. Izigezweho ni imodoka nini za 4x4 na grand cylindre, imodoka z'ibisambo mu kunywa kurusha izindi zose. Uyu munsi abashinwa 5% nibo batunze imodoka bonyine, ariko gukenera peterori kwamaze kurenga urugero rwa ngombwa. Iki gihugu gikoresha 8 million z'utugunguru twa peterori ku munsi. Abasigaye twese dusaranganya utugunguru 89 million, kuko twese mu isi dukoresha 97 million z'utugunguru buri munsi. Mu Bushinwa umubare w'abatunze imodoka nungana n'uw'abazitunze muri Amerika. Mu 2030 Ubushinwa buzaba bukeneye peterori yose icukurwa mu isi. Twebwe tuzajya he nibigenda gutyo? Ikirere cyacu kizabigenza gite? Uyu munsi Ubushinwa nicyo gihugu cya kabiri mu isi cyohereza mu kirere ibyuka bigihumanya. Pekin ikaba umwe mu mijyi yanduye kurusha indi yose mu isi. Ishami rya Loni rishinzwe ubuzima rivuga ko ukwandura k'umwuka uhumekwa bitewe n'imodoka n'inganda bizateza urupfu rw'abantu 400,000 buri mwaka mu Bushinwa mu myaka iri imbere. Ariko birasa naho nta kintu na kimwe cyiteguye guhagarika kwiyongera kw'amamodoka mu mujyi. Impindura matwara yitiranwa n'iterambere. Imibereho y'abatuye mu bihugu by'uburengerazuba yamaze kuba urugero rwo kwiganwa kuri twe. Mu Banyaburayi n'Abanyamerika nta n'umwe watubuza kwigana imibereho yabo, kuko nibo cyitegererezo cy'isi. Ariko twebwe nabo turabizi neza ko hari igihe hatazaba hari peterori kuri buri wese. Iki gihe nikigera tuzabigenza dute? Mu 2012 hari umunyamakuru wabajije iki kibazo Christophe de Margerie, yari umuyobozi w'ikigo mpuzamahanga cy'Abafaransa gicukura peterori Total. De Margerie yapfuye mu mwaka wa 2014. Je dis optimiste que vous. Nibyo koko peterori hari igihe izaba idahagije kuri twese, ariyo mpamvu ari ngombwa kuzashaka ibindi bisubizo kuko birahari. Njye nizera cyane ubushobozi bw'abantu mu gushaka ibisubizo, ariko ni ngombwa ko ibyo bikorwa ubu ngubu, kuko nta gihe tugifite cyo gutegereza. Uyu munsi nibwo tugomba kwita cyane ku mutungo ugiye gushira ejo mu gitondo, kandi ejo mu gitondo ntabwo ari mu myaka 30. Yarinze apfa mu 2014 ibyo bisubizo yavugaga bitaraboneka. Abantu bavumbuye peterori mu kinyejana cya 19 ntabwo bigeze batekereza ko ubuvumbuzi bwabo buzahindura isi. Kuva kera abantu bacukura isi bashaka ubutunzi, yewe no mu butayu. Gusa iri cukura ryakozwe cyane mu bihugu by'uburasirazuba bwo hagati. 2/3 bya peterori yose dufite muri iyi si iva mu bihugu by'uburasirazuba bwo hagati: Iran, Iraq, Siriya, Arabi Saudite. Uyu munsi mu isi buri mwaka bacukura toni miliyari enye za peterori,
ariko ntabwo tuzi igihe dusigaje ducukuye peterori muri ubu buryo. Ibirombe binini byose byamaze kuvumburwa, ariko bitewe n'iterambere rirambye twagezeho, amakompanyi acukura arakomeza kujya kure cyane mu gucukura hasi cyane mu kuzimu. Ugukenera peterori kwacu ntabwo kwigeze kugera kuri uru rwego mbere, kandi ibirombe byayo birimo gukama. Kimwe cya kabiri cy'ibihugu bicukura peterori byamaze kwemeza ko umusaruro wabyo ukomeza kumanuka buri munsi. Hari ibirombe ba nyirabyo bamaze kureka nyuma yo kubikamya. Hari abahanga mu gutunganya no gukoresha peterori n'ibiyikomokaho bavuga ko kuba peterori igiye kumarwa no kuyicana ari igikorwa kirimo ubujiji twakoze. Philip Stark akoresha ibikomoka kuri peterori akora ibikoresho bikoze muri plastique. Finalement, on aura consommé presque tout notre pétrole simplement pour brûler. On l'aura brûlé pour foutre dans nos bagnoles, ce qui est quand même complètement idiot. Tugiye kwisanga twaramaze peterori yacu tuyitwikira mu binyabiziga. Iyi ngingo igaragaza ubujiji bwacu kuko hari ibindi bintu byinshi byiza twakabaye twarayikoresheje birimo nka plastique. Uyu munsi nta nubwo nzamuka abarirwa mu bihumbi ya plastique dufite mu isi yose kandi adufitiye umumaro ntagereranwa. Muri plastique dushobora gukoramo ibintu bitabarika nk'imiti, ibikoresho byo mu mazu, ibyo mu ndege n'ibindi byinshi. Peterori nishira tuzasubira kubaho nko mu myaka ya kera cyane hataraza iterambere, aho abaherwa aribo bazajya batunga plastique uyu munsi basuzugura, mu gihe abo hasi bo batazagira ikintu na kimwe babona. C'est incroyable, on plus rien à voir. Wanajya kure akavuga ko uyu munsi umuntu ujya ku ruganda agakora igikoresho gikoreshwa na peterori cy'inyongera ku byo dufite ubu. Kuri we uwo muntu abarimo gukora icyaha kibasira inyoko muntu kuko abarimo gutegurira abantu urupfu rw'ahazaza. Avuga ko niba uyu munsi abantu batavuga cyane ku kibazo cy'irangira rya peterori ari uko icyo ari ikibazo gikomeye badashaka ko kibajya mu mutwe. Uku kurangira kw'aya mavuta y'agaciro Abanyamerika batangiye kukubona mbere. Uyu munsi hamwe n'ibirombe bya peterori 11,000 Bakersfield ni kimwe mu bigega bikomeye bya peterori kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuva yavumburwa mu kinyejana kimwe gishize, iki kibaya cyacukuwemo irenga 1/4 cya peterori yose Amerika yatunze, kandi umusaruro wacyo uragenda ugabanuka buri munsi. Kuva mu myaka ya za 70, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zavuye ku kuba igihugu cya mbere gicukura peterori nyinshi mu isi. Uyu munsi ni igihugu cya gatatu nyuma ya Arabia Saudite n'Uburusiya. Hagati aho munsi y'ubutaka bwa Amerika hamaze kujagajagwa, habura gakuru na kamwe k'ikindi kirombe cya peterori. Icyavuye muri ibi ni uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zituwe na 5% by'abatuye isi zikoresha 1/4 cya peterori yose yo mu isi. Batumiza mu mahanga peterori irenga 1/2 cy'iyo bakeneye. Ibi bishobora kugira isano no kuba peterori ariyo yabaye isoko y'amakimbirane iruta izindi muri iki kinyejana cya 2021. Kuwait, Iraq, Nigeria, Sudani, Angola, Mozambique, Chechenia, ibi byose ni ibihugu bikize cyane kuri peterori, kandi byose byigeze cyangwa se n'ubira cyashegeshwa n'intambara. Ntabwo abantu bose bemeranya ko ari uguhurirana kw'ibintu bitagambiriwe, coincidence. Hari na benshi batekereza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zateye Iraq ku mpamvu imwe rukumbi, gushyira ukuboko kwazo kuri peterori ya Iraq. Hari abaturage b'ibihugu byabonye peterori bikabura amahoro batekereza ko kuri bo peterori ari umuvumo bazaniwe. Ingingo niyongera ku kuba twese tuzi ko peterori ari nziza kandi ikabiye agaciro, ariko tutaranabona ibara ryayo nubwo ifite ukuboko mu mibereho yacu. Abanitwe ntacyo bitwaye, ariko 1/2 cy'abaturage badashobora kurya idolari rimwe ku munsi mu isi batuye mu bihugu bikize kuri peterori. Hari abantu biteguye gukora byose bishoboka kugira ngo babone kandi kagunguru kamwe ka peterori kiyongera ku two bafite. Hari n'abandi batekereza ko ibintu byose dukoresha peterori tutaba tubikeneye byose uko byakabaye. Uyu munsi mu isi hari imijyi myinshi irabagirana. Mu ijoro hari amatara y'amoko yose mu mijyi minini ku isi. Amazi atumbagira akagera muri 10 meters akongera akamanuka byose by'imitako. Iyo bavuga ahantu hasesagurirwa peterori n'ibiyikomokaho, ku mwanya wa mbere bashyira Las Vegas. Ni muri Leta ya Nevada muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni rwo rusengero rw'imikino y'amahirwe ku rwego rw'isi, ukaba umwe mu mijyi ya mbere isurwa na ba mukerarugendo benshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Za kazino n'andi mazu yo kwishimishirizamo muri Vegas yinjiza $600,000,000 buri mwaka. Aha niho hangirizwa peterori kurusha ahandi hantu hose mu isi ushobora gukandagira. Amatara yaho yo mu ijoro, amamodoka n'ibindi bikorwa byo kwishimisha bihakorerwa bikoresha ingufu zatunga amamiliyoni y'abantu.
imyaka 15 umugabo umwe yimaze arwanyu kugusesagura ingufu yitwa Josh Tickell ni umuturage usanzwe ufite ibitekerezo byo guhindura imigirire Nous sommes à Las Vegas. Aha turi ni Las Vegas. Umujyi wubatswe hifashishijwe peterori idahenze. Aha ni rwagati mu butayu. Ni igitekerezo kibi cyane kwa barubatse uyu mujyi hano. Nta kintu na kimwe gihari. Nta mazi, nta byo kurya, nta buzima buhari. Buri muryango hano ukeneye ingufu nyinshi kugira ngo ubeho kandi buri imwe muri izi nzu zose ziri hano zirimo ibyuma bikonjesha amazu bihora byaka amasaha 24 kuri 28 nta gutekereza ku ngaruka 24/24 et ça sans se poser de questions sur les conséquences Josh Tickell ntabwo bivuga gutya ngo birangiriraho kuko yanamaze kuvumbura uburyo bwo gukora peterori mu mavuta abantu batekesheje amafiriti Ama restora mato ya fast food muri leta zunze ubumwe za Amerika amena nibura maritiro miliyari 14 y'amavuta yakoreshejwe buri mwaka. Igitekerezo cya Josh cyasamuye mu kirere n'abanyamerika batari bake. Josh yamaze guhindura magana y'abantu. Amamodoka mato, amakamyo, amabus n'amato menshi yatangiye kureka mazutu. Muri uyu mujyi aho ibintu byose abantu bakenera bigomba kuba byinshi. Josh Tickell yabashije kwemeza ubuyobozi bw'umujyi gukoresha bus 1500 zitwara abanyeshuri zigakoresha amavuta yakoreshejwe mu guteka gusa ikibazo nuko amavuta yo mu restaurant ya Vegas yonyine ashobora kutazakemura ikibazo cya peteroli kubera ubwoko bw'imibereho twahisemo ubucuruzi bwa peteroli bwahindutse business irimo amafaranga menshi kurusha izindi zose kuri uyu mubumbe dutuye bitanu mu bigo bikomeye by'ubucuruzi muri iyi si ni ibicukura bigacuruza peteroli ni Exxon Mobil y'Abanyamerika, China National Petroleum y'Abashinwa, British Petroleum y'Abongereza, Sinopec Group y'Abashinwa na Royal Dutch Shell. Twebwe tuyita Shell byonyine ni y'Abongereza n'Abaholandi. Ibi nibyo bigo by'ubucuruzi bitanu bya mbere byinjiza amafaranga menshi mu isi kandi bicuruza ikintu kimwe, peteroli. Kandi birasa naho nta kintu kiteguye kubahagarika muri ubu bucuruzi. Nko muri Canada aho kubera inzara dufite ya peteroli hari icyago gishingiye ku bidukikije cyatangiye gutera ingaruka Forêt boreale canadienne ni ishyamba riri ku buso bwa 1/3 cy'ubuso bwose bw'ubutaka bwa Canada niryo shyamba rikuze kurusha yandi yose yo mu isi rimaze imyaka 1,000 ribayeho ni rimwe mu mashyamba afite agaciro kuri uyu mubumbe ibiti byaryo bikura ku muvuduko wa metero nke mu kinyejana kurireba ubwabyo byonyine bikwereka ko ari umutungo w'agaciro ntagereranywa ariko munsi yaryo niho hari umutungo w'agaciro ntagereranywa umucanga utwikiriye ibirombe bya peteroli ubufindo bw'isi bwahinduye ishyamba ubuturo bwa kabiri bunini bwa peteroli mu isi mu rwego rwo kwambura isi uyu mutungo dukeneye cyane aha hahora zatingatinga amamashini acukura amakamyo manini hahora amasaha 24 ku munsi Icyavuye muri ibi twese turacyumva ibirometero kare birenga 32,000 by'ishyamba byamaze kurekeraho kubaho ubu ni ubuso bw'u Rwanda mu icukurwa rya peteroli kugira ngo umucanga utandukanywe na peteroli ukurwemo akagunguru kamwe ka peteroli tone 3 z'ubutaka ziba zigomba gukurwaho ubwo nawe ikinogo gisigara urumva uko kingana hakoreshwa ingufu ziri mu tugunguru tubiri twa peteroli kugira ngo hacukurwe akagunguru kamwe amazi yifashishijwe ndetse n'ibyondo byamaze kuvamo peteroli bijugunywa birimo acide yitwa arsenike aya mazi amenwa mu kibaya cya Alberta ntabwo haguma ahubwo birangira yinjiye mu butaka akanduza umugezi witwa Athabasca isoko y'ingenzi y'amazi akoreshwa n'abatuye muri aka gace uburyo bwo gucukura peteroli bwanduza ikirere inshuro 5 kurusha uko peteroli yamaze gutungwa mu cyanduza Ibi byashyize Canada ku rutonde rw'ibihugu byohereza mu kirere gaz carbonique nyinshi naho peteroli icukurwa muri Alberta iri muri peteroli zambiye ziri mu isi. Aha ntabwo ari ngombwa gusubiramo ibirebana n'ishyamba ryamaze gukurwaho burundu ritazongera kubaho. Peteroli n'amakara biba birimo carbone yiyegeranije mu gihe cy'amamiliyoni y'imyaka. Mu kubitwika ubure kuyingano itabarika y'iyi carbone ikajya mu kirere. Abahanga mu by'ikirere bose babyemeranyaho. Ibi byongera ubushyuhe bw'uyu mubumbe kubera ibikorwa byacu ubushyuhe bw'isi bushobora kuziyongeraho hagati ya dogere Celsius 2.6 mbere y'uko iki kinyejana kirangira iyi ngingo hari abantu bayigize intambara yabo barimo umugabo w'icyamamare muri leta zunze ubumwe za Amerika Al Gore muramwibuka yahoze ari vice president wa leta zunze ubumwe za Amerika iruhande rwa Bill Clinton
afite igihembo cy'amahoro kitiriwe Nobel cyo mu 2007. Mu 2010 yatangiye intambara yo kurwanya ihindagurika ry'ikirere. Yakoze filime mbarankuru Une vérité qui dérange cyangwa se ukuri kubangamye. Yatwaye ibihembo bibiri bya Oscar izenguruka isi yose yereka abatuye isi uburyo ibikorwa byacu uyu munsi byagereranywa n'uko twaba turimo kwiruka ku muvuduko w'ibirometero 120 mu isaha. Imbere yacu hari urukuta turimo turwerekezamo. Ce que nous vivons, ibyo turi kubamo uyu munsi ntabwo byigeze bibaho mbere. Ntabwo higeze habaho abantu miliyari 7 mu isi. Isi ntabwo yigeze yohereza mu kirere toni miliyoni 70 z'ibyuka bihumanya buri masaha 24. Isi nta na rimwe yigeze yisenyeraho kuva yabaho. Mu masaha 24 dukoresha utugunguru twa peterori miliyoni 97. Ariko abashakashatsi nka Al Gore bavuga ko izuba n'umuyaga bishobora gusimbura utwo tugunguru. Mu isaha imwe izuba ritanga imirasire ihagije ibikorwa byose bisaba ingufu isi ikeneye mu mwaka wose iminsi 365. Mu kwezi kwa gatatu k'umwaka w'2015 nibwo igeragezwa ry'indege ikoresha imirasire y'izuba ryatangiye. Mu kwezi kwa kane k'umwaka ushize nibwo indege ikoresha imirasire y'izuba yarangije urugendo rwayo rwo kuzenguruka isi. Nyuma yo kubona habayeho indege iguruka itwawe n'ingufu z'izuba, hari amashyirahamwe aharanira kubungabunga ikirere yatangiye kuvuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zakabaye zarafashe amafaranga zakoresheje mu ntambara muri Iraq zikayagura za pano solaire zikwiriye ku bisenge by'amazu yose yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu munsi turi miliyari 7, ariko abarenga miliyari 2 muri twe nta mashanyarazi bagira, kandi hari amashanyarazi ubwo nta terambere riba rihari. Buri gihe uko bwije uyu mubumbe dutuye uraka. Isi yose ibitamirije urumuri, ariko hari umugabane umwe usigara mu kizima, Afrika. Buri gihe handi haka Afrika ibiri mu mwijima. Uyu munsi abanyafrika 2 muri 3 ntabwo bafite amashanyarazi. Muri Afrika ubukene bw'ingufu z'amashanyarazi busa n'igihano cyakatiwe miliyoni 600 z'abantu. Hari abantu kuri uyu mugabane batarabona urumuri rw'amashanyarazi na rimwe mu buzima bwabo. Twebwe tutagira amashanyarazi benshi muri twe batigeze banayabona, bishobora kuzarangira badakoresheje na rimwe ku ngufu za peterori, kuko uyu munsi abaterankunga bose n'abandi bantu bashaka gufasha Afurika kubona urumuri bazana igisubizo cyo gukoresha imirasire y'izuba. Bavuga ko Afurika iramutse ihisemo gukoresha peterori mu kwiteza imbere, mu myaka 20 igiye kuza umubumbe wose byawugiraho ingaruka.